mwiza kuri mwese mukurikiye BTN TV uyu no mwanya makuru mu Kinyarwanda agiye kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira Abantu bitwaje intwaro gakondo batengoza abaturage bamwe barahokomeretsa abandi babasenyera amazu Gitondo numva induru ziravuze ubwo dusohotse nyine dusanga baduteye nuko tugerageza guhunga mu gitondo cy'umusezo yego numva abana bavugije induru yego ubwo twaje twirukanka twasanze ibintu bibera umwana wavugije induru wa mbere mwese bati muzehe baramwishe naho umugore n'umugabo bare barwaniye mu buriri bapfa ku mugabo yanyariye umugore we none waravuga ngo nge ngo nambaye imyenda ngo nayinyaye naba nambarana nawe simbizi ngicyo kidupfuye arambira ngo none ngo nge ku mafaranga 500 ngo njenge kumufurishiriza nambaga rero nta mugore nta muntu ufura amafaranga 500 ugura vomesha amazi none babifure ahita nkubita mvuze induru mu kuvuza induru nta muntu wantabaye Abaturage bo mu karere ka Musanze baravuga ko batuye mu ngenge n'amazi mabatujuzera ninge bakoresha. Ikatoye ikaze mu kuri yacu ku buryo burambuye mugiye kugezwaho nanjye Marie Barnier nkuru ndetse na Yves na Ferdinand bari kumfasha ku buhanga bw'ibyuma bibutsa ko aya makuru ushobora kuyakurikirana ku mbuga nkoranyambaga zacu arizo Facebook ndetse na YouTube aho tuba turi live nanone rero kandi ushobora gukanda kanyenyeri 140 urwego cyangwa se ugasura urubuga inzozi roto akadomo rwa hanyuma ugakurikiza amabwiriza Reka rero dutangire amakuru yacu aho tuyatangiriye kuri inkuru aho Ministre w'Intebe Dr. Edouard Ngirente yashimye imikoranire y'urwego rw'abikorera mu Rwanda n'umuryango w'ibihugu by'Uburayi agaragaza ko ishoramari rikorwa hagati y'uyu muryango n'u Rwanda rugira uruhare runini mu iterambere ry'igihugu ni mu gihe rero RDBO yagaragaje ko inyungu mu gushora imari mu Rwanda bi ari ibintu byiza cyane aho Kevin Christian agiye kubitugezaho ku buryo burambuye Ibi byagarutswe kuri uyu wa mbere tariki 26 Kamena 2023 muri Kigali Convention Center ubwo hatangizwaga inama ku bucuruzi n'ishoramari ihuza u Rwanda n'ibihugu bigize umuryango w'umwe bw'Uburayi ni inama yitabiriwe n'abayobozi bahagarariye ibihugu by'Uburayi mu Rwanda abayobozi mu nzego nkuru z'u Rwanda abashoramari n'abikorera muri rusange baba basanzwe barashoye imari mu Rwanda n'abashaka kurambagiza aho bashora imari umuyobozi urwego rw'iterambere RDB akaba yatangaje ko kamwe mu kamaro k'iri shoramari ari kuzamura ubukungu bw'igihugu ndetse no guhanga akazi kugira ngo ubone amafaranga agera kuri hafi miliyoni 900 mu gihugu cyacu amafaranga menshi cyane bivuze ko bifasha kujya kubaka ubukungu cya mbere cya kabiri ishoramari riza gutanga akazi ku banyarwanda tubona ishoramari tumaze igihe tubona ko twakoze cyangwa akazi kagera kuri 2020 byacutse mu myaka itanu ishize muri izi investment za EU so akazi ni amajwi tubona ikindi icyo tubona ni uko ishoramari riza kudufasha gukemura ibibazo dufite example natanga ni uko kampani twaguze kenshi biotech iri gukora imiti ya vaccine dukeneye imiti mu gihugu cyacu abana bacu bakeneye imiti ntabwo ari byiza ko buri gihe dukeneye imiti tugomba kuyigura hanze cyangwa kuyohereza kuva mu mahanga bifasha kugira ngo dukemure ibibazo bifite mu gihugu kugira ngo tubone ibyo dushaka mu gihugu kuko bikorwa hano mu gihugu cyacu n'andi mahirwe tubona so niyo mpamvu dukomeza gushishikariza abashoramari kugira ngo baze mu gihugu bazane amafaranga bongere ishoramari kuko bizadufasha nanone kugera imbere mu muvuduko w'iterambere dushaka nk'igihugu kandi twese tuzi ko dufite ibyo twifuza turageraho kandi ariko tugakomeza gukora kugira ngo tubigereho Ubufaransa, Ubudage, Ubuholandi na Suwede nibyo bihugu biza ku isonga mu bihugu byo mu muryango w'umwe bw'Iburayi bishora imari nyinshi mu Rwanda zimwe mu nganda zizwi hano mu Rwanda zituruka mu muryango w'umwe bw'ibihugu by'Iburayi hakaba harimo Volkswagen Africa Improved Food, BioNTech izajya ikora imiti n'inkingo n'izindi Kreya akamanza akaba yagarutse ku mpamvu zishobora gukurura abikorera b'Iburayi gushora imari yabo mu Rwanda cyambere barashaka isoko ho bashobora kubona amafaranga cyakiriro cya mbere ushobora bari aza gukora mu Rwanda cyangwa ni hose ni kugira ngo abone amafaranga si amahirwe ya mbere nta mafaranga bazabona cyangwa inyungu bazabona mu gucuruza cyangwa gushora imari mu gihugu ariko cya kabiri bashaka gushora imari aho bashobora kubona amafaranga cyangwa inyungu ariko ahantu hameze neza hatekanye aho bashobora kumva ko mu gihe kirekire
ishoro bari bizakubuza ariko ubwo neza dufite igihugu gifite umutekano mwiza cyane dufite igihugu kirimo gutera imbere buri gihe dufite igihugu cy'amategeko dufite igihugu umuntu ashobora kuyikora akamenya ko mu myaka itanu icumi igihugu kizabaho hari ahandi ushobora kugerayo n'umenye ko ejo icyo gihugu kizaba gihari kugira ngo n'amahirwe abashoramari baza mu Rwanda cyangwa turabe mu Burayi bashobora kubona cya nyuma ni uko twubatse ubukungu bwacu nk'inzira ishobora kujya mu bindi bihugu byo muri Afurika so abashoramari benshi baza hano ariko bashaka gukora ibindi birenze mu Rwanda mu mpaka y'u Rwanda so tubaha inzira ahantu horoshye gukora ishoramari ariko bashobora gutangira hano bamaze kwerekana ko bikorwa hano bakagera mu bindi bihugu so turi inzira mu bindi bihugu muri Afurika ubwo yatangizaga iyi nama y'iminsi ibiri ku mugaragaro minisitiri w'intebe Dr. Edouard Ngirente wari umushyitsi mukuru yashimye imikorere y'urwego rw'abikorera mu Rwanda n'umuryango w'umwe bw'ibihugu by'i Burayi ku bikorwa by'ishoramari birimo kugira uruhare mu gutanga imirimo mu Rwanda atangaza ko binagira uruhare mu gukomeza urwego rw'abikorera nka rumwe mu nkingi y'imikorezi y'ubukungu bw'igihugu over the years we have seen investment with the EU as the largest source yield tangible results in Rwanda Between 2018 twabonye ko ishoramari n'ubumwe bw'i Burayi byatanze umusaruro ufatika mu Rwanda hagati ya 2018 na 2022 ishoramari ryakozwe rifite agaciro kasaga miliyoni 870 z'amayero mu ngeri zitandukanye zirimo ubwubatsi inganda ubucukuzi ikoranabuhanga amazu ubuhinzi n'ibindi iri shoramari ryahinduye ubuzima bw'abaturage biciye mu ihango ry'imirimo mishya guteza imbere urwego rw'abikorera nk'inkingi mwikorezi y'iterambere ry'ubukungu bwacu and empowering the private sector which is a key driver of our economic growth muri rusange abitabiriye inama bose barenga 500 barimo abayoboye ibigo 150 by'i Burayi n'ibigo bigera kuri 300 byo mu Rwanda imibare ya RDB ikabigaragaza uko kugeza ubu hari abantu cyangwa ibigo birenga 85 byo mu muryango w'umwe bw'u Burayi byashoye imari mu Rwanda aho mu myaka itanu ishize byashoye akabakaba miliyoni 900 z'amadolari ya Amerika mu bukungu bw'u Rwanda Ibarushimwe bihuki Kevin Christian BTN TV i Kigali kurashaka tukomereze mu karere ka Ruhango mu murenge wa Byimana aho bamwe mu bana batewe inda zitateguwe bavuga ko byabagizeho ingaruka mu buzima bwabo bwa buri munsi reka byinshi kuri inkuru tubaze mugenzi wacu Mahoro Samson Hirya no hino mu Rwanda Leta y'u Rwanda ihora ishishikariza abanyarwanda kwirinda ihohoterwa rishingiye ku gitsina cyane cyane ariko ihohoterwa rikunze gukorerwa abangavu umurenge wa Byimana mu karere ka Ruhango hari umubare munini w'abana benshi batewe inda zitateguwe bavuga ko ngo byabagizeho ingaruka zikomeye cyane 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 zirimo kuva mu ishuri aba batinda bakabihakana ndetse no kubura ubutabera umwe mu baganiraga na BTN TV bavuga ko ngo bamwe muri bo batewe inda zitateguwe ariko ngo baguye mu bishuko bitandukanye nubwo ariko hari n'abandi bagaragaza ko bakuri ihohoterwa ryo gufatwa ku ngufu nyamara ariko ugasanga ababateye inda bakunze kubatererana ntibabafashe kurera abana cyangwa se ngo bagahakana ko batigeze babatera inda umuntu yarambwiye uko umuntu arabwiye ngo ninze njye ajye kunyereka ahantu aba ubwo nyine amaje kuhagera ahita ansunika akira mu nzu afata inkona aramundagura nshiraho ipantaro arambwira nyine ngo tujyamane bonye cyo kunyica ndereka turajyamana ubwo ngubwo nyine ndangije ahita nkingira narambira ngo ntago ndi bwasohoke mbonye sohotse mpita nirukanka ndagenda ubwo noneho nyine birangira mucitse birangira ntiyo uko nari meze ubwo najyaga mu kazi ko mu rugo nkabasha kugira ngo nibeshe ubuzima bugakomeza nkumva nta kibazo ariko amaje kubona inda nyine nahise niheba nkashaka kuyikuramo nahise numva naba n'inda bikarangira njye nahuye n'umugabo arazo yinjye arambwira nzabana nyine tukaca aranyita tumeye ibitotsi siyabyemye yamaye nabuze ubushobozi umwana ndamwifasha utuntu twose inkingi wayo twagiriyeho njyenyine Tuyisenge Claudette ni umuyobozi w'umuryango witwa Inshuti Nyanshuti ukorera mu karere ka Ruhango avuga ko ngo uyu muryango icyo ugamije ari ukurwanya ihohoterwa rikorerwa umugore n'umwana
avuga ko ngo muri uyu murenge wa by'Imana bamaze guhuriza hamwe aba bana bagiye baterwa inda zitateguwe maze ngo wagerageza kumva ibibazo byabo ariko ngo usanga ibibazo byinshi bagiye babwirwa cyane cyane ari ibibazo byo kubura ubutabera Tuyisenge Claudette avuga ko mu bana babyawe bagera kuri 200 ngo bamaze kubona irangamimerere ndetse ngo kandi ngo bakawakomeje no gukora ibishoboka byose aba bana bagiye babasha kubona ubutabera Nitwa Tuyisenge Claudette nkaba ndi umunyamabanga nshingwabikorwa w'umuryango Fred Ndib mu Kinyarwanda umuntu ajyanekereje n'umuryango witwa Inshuti Nyirashuti akaba n'umuryango urwanya ihohoterwa ry'umugore n'umwana muri rusange tukaba twibanda cyane ku bakobwa babyarira iwabo n'abana babyaye muri makeya umuryango wacu ufite intego yo kugira isi ziri ihohoterwa aho buri muntu wese yigenera ubushobozi bwo kubaho neza uyu munsi twakoze igikorwa cy'twita GBV Clinic kiba kigamije gukora identification cyangwa se kwerekana ibibazo abana b'abakobwa bahohote bagaterwa inda ari batoya bahura nabyo hagamijwe gutoranyamo koko abababaye kurusha abandi kugira ngo tubahe ubufasha bugamije kubakura hahandi baguye Binanone abihurizaho na bamwe mu babyeyi bo muri uyu murenge wa by'Imana bavuga ko ngo aba bana bakunze gukorerwa ihohoterwa cyane cyane mu ngo babwirwa amagambo atari meza akenshi na kenshi akunze kubakomeretsa banasaba kandi uru rubyiruko rwakorewe ihohoterwa yuko ngo rwakora cyane maze ngo bakabasha kurera aba bana babarabyaye kugira ngo ngeje ubundi nanone batazongera kugwa mu bishuko icyo nsaba ababyeyi bagenzi banjye nuko kwa gira ubushake n'ubushobozi abana bacu nubwo bataye kirazira cyangwa umuco nyarwanda tukagumya tukabafasha zo hagati y'ababyeyi n'abana babo ngo nuko umwana avuse muri ubwo buryo bikwiye kuvaho bigahinduka tukamenya ngo umwana n'umwana nk'abandi uwo mwana tumufata nk'abandi ntabwo ataniye n'abandi bakiri tubanda uko baza akeneye inama akeneye gufashwa akeneye kurindwa akeneye kwigishwa akiyumvamo ubumuntu nk'abandi bose Tabazi Patrick umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa by'Imana yashimiye uyu muryango inshuti nyanshuti ndetse nawe yabasabye gukomeza gukora cyane mu mirimo itandukanye bakita ku bana babyaye gikomeye mu kwirinda gusubira mu makosa wakoze cyangwa wakoresha ibyaya kujyana mu byose ibyagukurura byose rero hano ni iki ni ukubaha amakuru y'ibikenewe ku burenganzira bwanyu iby'amategeko abemerera cyane cyane tugaruka kuri abo bana mufite cyangwa kuri ababuzukuru hano mu gihe kwari muno babyeyi cyangwa kuri uburenganzira bw'ababuzukuru bayi amategeko abateganyije muri uyu murenge wa by'Imana umuryango witwa Inshuti Nyanshuti wiyemeje gukomeretse ukarwanya ihohoterwa rikorerwa umugore n'umwana bamaze guhuriza hamwe abana barenga 300 bagiye baterwa inda zitateguwe bamwe muri bo bakomeje gukorerwa ubuvugizi butandukanye uyu muryango wiyemeje nanone kubashakira ibyo bakora bitandukanye cyane cyane birimo nko kuba wagaseke ibitunga uru rubyiruko ndetse bigafasha n'abana baba barabyaye iyi ni BTN TV ngende mahoro Samson Sony ahanini mu murenge wa by'Imana ni mu karere ka Ruhango mu ntara y'Amajyepfo nge mu baturage bo mu kagari ka Buramira mu murenge wa Kimonyi wa karere ka Musanze baravuga ko batuye mu ngenge n'amazi banywa ngo dore ko ashobora kuba atari meza Gasto Nirembere bitewe no kuba muri aka gace batuyemo nta mavomo rusange hari aba baturage baravuga ko bamaze imyaka n'imyaka bivomera amazi yo mu mugezi utembo wa Mutobo unyura muri aka gace akaba ariyo bakoresha mu buzima bwabo bwa buri munsi haba kuyanywa ndetse no kuyatekesha kibazo cy'amazi dufite twe tuvoma Mutobo nta rubine dufite mu rugo nta niganwe muri kubona turayavomaga tukatekesha kandi akaba ari gutuma amazi ni mabi n'ubundi ubirebye ni mabi ibirebye ni mabi kuko haba harimo imyanda myinshi bari kumeseramo
bari kugira gute nuko ariko abo kumesa bababonye abatware barabafataga tuvoma mutobo wagombere bagiye kuti tuvoma mutobo kubera iki ha robine tugira neto yamazi muvoma n'ibiziranenge oya ntabwo yuzushubuziranenge ntavoma rusangi dufite ihari n'uko ko yamazi mutobo n'avomuka n'umugate tukwatekesha guko tukwatekesha kubera igihe kitari gito bamaze bakoresha aya mazi yo mu mugezi utembo wa Mutobo aba baturage ubwabo barivugira ko nubwo batizeye ubuziranenge bwayo gusa ngo barayamenyereye kuko mu myumvire yabo wumva basa n'abatewishemo no kuba bamaze imyaka n'imyaka bayakoresha bakavuga ko ntacyo yabatwaye ariko kandi ngakaba ari amabura kindi ubuziranenge bwayo ariko dije twatangiye kuyanywera hasize igihe ari ukuvuga ngo wenda garatugwaze nangwa umuntu yarapfuye kiba umuntu yarapfuye kera azi garatureze kuva twavuka kugeza ubu nta bugwayi bwaduteye none se twayanga none se ko nayanyweye kuva navuka ntabibyigwa n'iki nubwo bimeze bityo ariko aba baturage barasaba ko nabo bakwegerezwa amazi meza n'amavomo rusange kugira ngo bareke gukomeza gukoresha iyo mazi mabi yo mu mugezi utembo wa Mutobo kuko ngo batizeye ubuziranenge bwayo turasaba ubuvugizi nkamwe nyine mugendaga muri leta natwe bakaduha amazi tukaza turasaba ubuyobozi kugira ngo bitugeze amazi meza twashatse kumenya icyo ubuyobozi bw'akarere ka Musanze buteganyiriza aba baturage maze mu butumwa bugufi umunyamakuru yandikiye umuyobozi w'akarere bwana Ramuri Janvier amubaza kuri iki kibazo amusubiza akayoboye inama hagati aho mu gihe ubuyobozi bw'akarere ka Musanze bwagira icyo buvuga kuri iki kibazo iyi nkuru tukaba tuzayigarukaho nubwo aba baturage bo mu kagari ka Buramira mu murenge wa Kimunye w'akarere ka Musanze bavuga ko bamaze imyaka n'imyaka bakoresha iyo mazi yo mu mugezi utembo wa Mutobo unyura mu gace batuyemo gusanga ni ukubura uko bagira kuko ngo nabo baramutse bagejejweho amazi meza bareka kuvoma amazi mabi yo muri uwo mugezi utembo wa Mutobo ubuze uko agira ntagwaga neza kebera karanda barara none umwabwe ni twamuzi ko mugira none niyo twagira dute muri kano gace nta mavomo rusange hari nta vomo rusange dufite ihari Gaston Irembere BTN TV bakora umwuga wo gutwara abantu n'ibintu bazwi nk'abanyonzi bakorera mu murenge wa Kanama wa Karere ka Rubavu bavuga ko bahangayikishijwe n'abayobozi babo ngo babakubita Jacques Twishema n'abaturage bo mu karere ka Rubavu bakora umwuga wo gutwara abantu n'ibintu ku magare bazwi nk'abanyonzi bavuga ko ngo bahangayikishijwe n'abayobozi babo ngo babaka amafaranga y'umurengera bagamije kubahohotera mu buryo butandukanye eh wowe buriya waje ku munsi mubi waje ku munsi mubi waje ku munsi mubi nuko batari bagera muno ngurebe noneho ngindambarira bera muno bakoraga indambara bikaze byo baradukubita gukagira ahubwo ngo baratureze turabana babo igare ni ijyanjye naragiguriye ahubwo bakanangubita ku gare ryanjye bo baje kuribika barangije kugukubita baje nose baba babonye gare bakagukubita ahubwo barijana mu biro barangije kugukubita ingufu zabaye nkeya zawe zabaye nkeya ariko se koko aba bantu barakubitwa nizi barakubitwa ikubwira ko bakubitwa bagasubiramo n'ideni ideni ry'inkoni ntari ideni ry'amafaranga ni ideni ry'inkoni hasigaragamo ideni ry'ingoni waje kwishyura amafaranga bakabona bakaguha igare ngo uretse gukubitwa aba banyonzi bakomeza bavuga ko ngo bahangayikishijwe n'amafaranga y'umurengera bakwa ngo badashobora gukorera no mu cyumweru kimwe ngubu njyewe nderaga urutugu sinajya ndateye urutugu tugahurira ngahariya ngo mbereze ng'ibihumbi bitanu ndanabikoreye uhajya ayo mafaranga yarava he ndayakoreye none se ibihumbi cumi na bitanu wowe wabikorera ku iri gare umunsi wose yaba umunsi wose cumi na bitanu wabikorera urukumva rero cumi na bitanu ni kirenga kuri twe ku banyonzi nk'ubu kuva mu gitondo abanyonzi bakoze hano nta wabigeze arenza amafaranga inoti y'igihumbi none uramufashe umuciye amafaranga ibihumbi cumi na bitanu yabikura he amafaranga akoreye ukwezi kose ayaguhereza bari kurengana bitewe n'uko amaboko gabo gaba gashatse bya bintu barangiza bakabaca ikiguzi kirenza amaboko yabo kandi bari bakwiye kugira ngo uburenganzira bwo kubuvutswa bitewe n'uko niba umuntu akoze agacinshuro ukaja kumutangira wakorera amafaranga ntago bikwiye bari kurengana aba baturage bakomeza bavuga ko ngo nta munyarwanda bagakwiye kuba gikubitwa bityo niba umunyonzi yakosheje yagakwiye guhanwa hashingiwe ku mategeko avuga aba bantu bakubita abandi
muri ya leta yacu ntabwo ibyo bintu bikibaho rwose ndabwo nubwo byaba bigomba kuba umuntu yakosheje yakoze icyaha wenda bamushikiriza ubuyobozi bakamuhana ariko ntabwo yaje kukubita umuntu inzego z'ubuyobozi tuzisaba twazisaba ko zaje zikurikirana ngabo bantu bahohotera abandi bakabakubita aba banyunzi bakomeza bavuga ko ngo ari bagenzi bo bahisemo kubireka ngo ahubwo bagahitamo kujya kwiba ngo barambiwe gore bakubitwa ngo ndetse rimwe n'imwe bakakwa amafaranga batakoreye none se umuntu yagera ahora aragufata agusubiza hasi ejo nawe igare wariparikada ukajya kwiba ukareba ko hari icyo wakiba wenda kikaguteza imbere abenshi niko babikora itangazamakuru riganira na Zabonima Deogratias umuyobozi w'agateganyo w'akarere ka Rubavu yagize ati ikibazo cy'abanyonzi niba nakurikiye neza abanyonzi abatwara abantu n'ibintu ku magare tuzakurikirana turebe dufatanye n'ubuyobozi bwabo ubundi ibyo mwavuze nta gihano cyo gukubitwa nzi kibaho mu mategeko mu gihugu cyacu ibi nibishya turaza kubikurikirana niba hari ibyo twabifata nk'urugomo niba hari uwakubiswe niba hari uwahohotewe inzego zibishinzwe tuzafatanya n'inzego zishinzwe umutekano ababigizemo uruhare bafatwe ubwo turahera ku makuru mwaduhaye dukora ubusesenguzi mu banyonzi niba harimo urugomo narwo tugerageze kuruca kuko igihano cyo gukubita no kurwana ntabwo kibaho mu mategeko tugenderaho icyifuzo cy'aba banyonzi ngo ni uko ubuyobozi bwabafasha ntibakomeze guhohoterwa ngo ndetse n'amafaranga y'umurengera bakwa agahagarikwa Jacques Tuyishime iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu mereze amakuru yacu mu karere ka Nyanza mu murenge wa Kigoma aho urugomo rudasanzwe rushingiye ku makimbirane y'ubutaka rwatumye abaturage bitwaza intwaro gakondo bakomeretsa abaturage abandi babasenyera amazu Mahoro Samson ene wanyu noneho bafashe umwanzuro wo gutera bagatemagura umuntu bakamwica mu rukerera rwa mu gitondo ahagana saa kumi za ninjoro karere ka Nyanza mu murenge wa Kigoma dugudu wa Kaziba humvikanye urugomo rudasanzwe rw'abantu baje bitwaje intwaro gakondo maze bagatera inga eshanu zo muri uyu mudugudu ubundi ngo bakazi basenyeraho ngo bageragezaga gusohoka bagakubitwa kakahava bakubitwa ibibatiri by'imihoro dore ko bamwe baje no kwakomerekera ku buryo bukomeye cyane ibi byatumye umunyamakuru wa BTN TV agera muri uyu mudugudu maze asanga igisa nk'imyigaragambyo kiri muri uyu mudugudu abaturage bari benshi cyane muri aka gace bamwe bari bamaze guhunga bavuye mu ngo zabo abandi nabo bashishikajwe cyane no gukomeza gusenya bamwe bari barimo gukuraho inzugi abandi bateragura amabuye ku mategura dore ko n'umunyamakuru wa BTN TV agana na bamwe mu baturage yabonaga izi ntwaro gakondo bazikizifite cyane cyane zirimo n'imihoro nari mbyutse nako nari nkiryamye mu gitondo numva induru ziravuze ubwo dusohotse nyine dusanga baduteye nuko tugerageza guhunga mu gitondo cy'umusezo yego numva abana bavugije induru yego ubwo twaje twirukanka twasanze ibintu bibera umwana wavugije induru wa mbere mwose bati muzehe baramwishe aho barwaniraga wabona kumwotsa utumuka nk'aho bacanye ubwo turahurura turaza turindiwe tugeraha byakozwe n'umuhungu agafata amabuye agatera aha hejuru ubwo ndashaka ntigurirwa ngo ntigurirwa ndamwica ngo ntabwo yongera kurara amaha ariko mana y'ijuru nururugi iyi nzu abashenye nayubakiwe na leta nururugi niba barumaye n'amadirishya niba bayambaye ntabwo byavuye muri ibyo ngibyo baburana barayishenye leta yagiye kubaka hasi yibeshye yari arimo ambwira ngo wowe nyiranda ngo ino nzu yawe ngo ndaje nyisenye ngo ntabwo nyisiga ngo ninkubura inzu yawe ndayisenye ngo wowe nyiranda uyu Kabatesa Nyensi ngo ku munsi w'ejo yari yahamagaye abahungu be batuye mu mujyi wa Kigali ngo ababwire yuko ngo bakwiye kuza bakirukana abari mu isambu yabo ngo nabo ubundi ngo nibataza ngo barasanga yamaze gufata umwanzuro wo kwiyahura abahungu be ngo bakihagera mu masaha mu gitondo nibwo bakoze uru rugomo maze basenyera iyi miryango igera kuri itanu ibirahure barabiminagura amategura barayangiza ku buryo bukomeye kugeza naho ngo hari umuturage waje kuwatemera arimo guhunga kibazo ngifitanye na Kabatesa twaraburanye tumaze kuburana urubanza rujya mu bunzi yego ruvuye mu bunzi rujya mu rukiko noneho jyewe ndatsindwa
maze gutsindwa urubanza turahaba amasenge bararutambamira ururi muhanga rumaze kuba ruturi ruri muhanga ubeje bundi kuri 20 niho ruzajya mu ntegura rubanza noneho yewe nkabane naraburanye na nyina wakabatesi tumaze kuburana urubanza rurarangizwa noneho ntigurirwa turamutsinda tumutsindira mu bunzi w'umurenge arajurira ajya mu rukiko mu rwa mu ruhango ageze mu rukiko rwa mu ruhango turamutsinda nyirasenge aratambama nawe turamutsinda bavuga ko urubanza rutakiriwe ubwo ni ukuvuga ngo twazanye umuhesha w'inkiko aza kurangiza urubanza witwa Kayihura Njyewe wazisenye kubera kubabara njye n'umuhoro bantemye nagize umujinya inzego nazo zirabizi intanze nta rwego rw'ubuyobozi butabizi bose barabizi nta muntu utabizi njye ntago nagiye kubyikorera bantemye nangira umujinya nanjye njya kubasenyera Mu mariya n'agahinda kenshi umuryango wa Ntigurirwa Uziyeri urasaba kurenganurwa n'inzego zitandukanye Ntigurirwa Uziyeri kimwe n'abandi basenyewe bagera kuri 5 kuri ubu bari kwibaza aho baza kurambika umusaya nyuma y'uko ngo inzu zabo zamaze gusenyirwa amadirishya bakayakuraho ibizingiti bigakurwaho ndetse n'amategura bakayamenagura bakaba bibaza aho baza kwerekeza maze bikabayobera Mwebwe mugomba kutugira inama y'ugomba gukora ari ndumva na leta itagomba kwimira umuntu musenye kandi leta zirahari baba bariyambaje ubuyobozi nimba twaranze kuvama bukaba ari bwo buza bukadukura turasaba ubutabera ko bwaza bukarenganura uyu muryango kuko urarengana nawe ni ibintu wirebera nta mahoro ikibabaje nuko bazatsinda umuntu ahangaha n'abaturage bakaza bakadutwara kandi ibintu bimaze kurenga ku murongo wa telefone umunyamakuru BTN TV yaje kuvugana n'umuyobozi w'akarere ka Nyanza Ntazinda Erasme atubwira byinshi kubyura urugomo rwabyutse rwumvikana muri uyu murenge wa Kigoma ariko agaragaza ko ngo ari ikibazo gishingiye ku makimbirane avuga ko aba bakoze urugomo maze bagasenyera aba baturage bamaze gutabwa muri yombi batayizwe n'imyanzuro y'urukiko ariko kandi bakaba bakomeje kugaragaza no buryo bwo kutwara neza muri iyo myanzuro yego babyutse rero bajya guswana n'abagezi n'umuryango umwe wagabanye isambu mu buryo bw'izungura ariko basa n'abatabyumvikanaho nyamara icyo twibutse abaturage ni uko ikibazo cyose baba bafite bagomba kwegera ubuyobozi bukabakigikemura bityo bakirinda kuba bakwikururira ibibazo Hirya no hino mu miryango itandukanye hakunze kumvikana amakimbirane nk'aya ashingiye ku butaka akenshi na kenshi iyo adakurikiranwe neza akunze kubyara ibibazo bya hato na hato kunze kuvamo urugomo rukabije ibikunze no guteza amakimbirane akunze no kubyara impfu zitunguranye iyi BTN TV ngendi Mahoro Samsoni ahandi mu murenge wa Kigoma ndi mu kagari ka Gahombo mu karere ka Nyanza mu ntara ya Majyepfo Miryango 17 yabasigajwe inyuma n'amateka mu Gatsiro mu murenge wa Gihundwe mu karere ka Rusizi ivuga ko yahuriraga mu bwiherero bumwe aho rimwe na rimwe ngo bamwe bajyaga kwiherera ku musozi ngo gusa nyuma yaho BTN TV ibakoreye ubuvugizi ngo kuri ubu buri muryango wubakiwe ubwiherero Akimana Ernest Leparete ntabwo tuzigaya bisa nk'aho twaniyaga ku gasozi turabarete rwose twarazishimiye turajya kwituma nta kibazo dufite turashimira BTN tugashimira na leta ibikurikiza ikabitunganya leta rero tukimara kuyibona twishimiye padiri namwe muza tukavugira ku kinyamakuru aba baturage bavuga ko amambere babyinganiraga ku bwiherero bumwe ari imiryango irenga 17 rimwe na rimwe ngo bakaburwanira n'abana bigatuma bamwe bajya kwiherera ku gasozi imiryango 13 twajyaga muri tubareti imwe tukanayirwaniramo ndetse abana bamwe bakagwana ku muryango bikatutesha umutwe nyine tukabona natwe ubwacu turi ababyeyi tukabona tutabyishimiye twajyaga ku murongo n'abana bakabyigana bari gushaka ngo badutambuke twe bakuru ndetse bajye muri wese bo tubareti ukuntu twazibonye ubufasha bwasubitse kuri padiri n'abagenda batuvuganira nyine nk'amwe mwese b'abanyamakuru nibwo bufasha bwaturutse rero twarabubonye nta n'icyo tuvugayaho tunganya uyu muterankunga baturwanyeho akaduha izi toilette kuko twajyaga muri toilette
ugasanga tugiye kubyigana n'abana tukabyigana pe ariko nubundi turasemeza twarete ntabwo tuzigaya bisa nkaho twanyaga ku gasozi yo kagira imana turenganya perezida wa Repubulika kuko perezida wa Repubulika ibyo byose byenda ni ushyiraho amaboko Nyamara ho BTN TV bakoreye ubuvugizi ubu buri muryango wabakiye ubwiherero ubu ntawe ukirindura undi kwavamo cyangwa ngo abe yagana igihuru ajye kwihereramo Arete rero tukimara kuyibona twishimiye padiri namwe muza tukavugira ku kinyamakuru nabwo ku butumwa bwari buturutse kuri Monsenyeri Monsenyeri asohoza ubutumwa abuha padiri padiri araza kubakishiriza imisarane imisarane ntacyo tuyigaya tubashimira BTN tugashimira na leta ibikurikiza ikabitunganya ndetse n'ababigizemo uruhare rwo kudutera inkunga turabashimiye baze bakomeza badukorera ubuvugizi bwiza bagashaka kwifuza kudutambuka ariko ubu ngubu nta kibazo rwose turituma nta n'ikibazo duhura nacyo tubashimira leta yaziduhaye ifatikanyije namwe muri abanyamakuru cyakora baracyafite ikibazo cy'uko nta bwogero bagira bigatuma bogera muri ubu bwiherero bakavuga ko hatagize igikorwa nabwo butamara kabiri Akimana Ernest BTN TV mu Gatsiro mu karere ka Rusizi ahubwo nuko bamwe tuyikarabiramo aba yaragiye atwubakira na dushe dushe twaje ntawe yatwubakiye nteka muri dushe yubakiye babiri gusa amakuru yacu mu murenge wa Nyarugenge mu kagari ka Rwamara aho umugabo n'umugore ngo baraye barwanira mu buriri biturutse ku kuba umugabo yari yanyariye umugore we Remy Gabonziza None waragwa ngo nge ngo nambaye imyenda ngo nayinyaye naba nambarana nawe simbizi ngicyo kidupfuye arambira ngo none ngo nge ku mafaranga 500 ngo njenge kumufurishiriza nambwa rero nta mugoro nta muntu ufura amafaranga 500 ugura vomesha amazi none babifure ahita nkubita mvuze induru mu kuvuza induru nta muntu wantabaye nabaye ntaje kuzirana amaraso ariko kunkubita imitwe hahose nkubita imigeri reko nahindutse urumva nanye natamba kamye mfata urwego rwari rukumeza nanye mpita mubagwa Ni Rosa Muhimuru ndetse n'umugabo we Byemveni batuye mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Nyarugenge mu kagari ka Rwamara baraye barwana kugeza mu gitondo biturutse ngo kuba umwe yanyaye ku myenda mugenzi we bikaza kurangira kwihangana bibananiye bagahitamo kurwana nk'uko basobanura uko byagenze kugiraga bashobore kuba bavushanya ibi bisebe Umuntu ajya gutema undi bapfuye iki kwasanze ryamye Ese ko navukije induru bana baye Ese Ni umukobwa ura mugore tubana munzu ko yamuza ni imyenda kwa mushira hanze ngo baraduhungishije nabo yagenda gufata urugi akarukusenya akafata ameza njye akajugunya hanze ese ko nabakuhunye inyamaswa ihunze igakinga nta wisanga yahungishije yera nkwe ngo inzoga yitwunguke ngo ni neta disimbizi ngo ifite agafuniko k'ubururu hanje imena mu mutwe ndo numwe bakunuka sinjya nyimwe ikina nani ni inaje inaje ntabwo nyihakana yitahanye niyo namweye Hayi ngo ngewe ngo nyene ngo nayambye nayo nge namvarana nawe. Nge nyamu myenda yo gute. Tumye. Dewe ara namenye uyu ara namenye. Uyu ni umutwe yankubise. Kuko yankubise mvugije induru mburu umuntu ntabaranye ese nkamba kamba mfata urwembe. Hayi mita mutima. Urwembe nacishije inzara. Imirwano yanyu yatangiye ku masasanga. Eh kuko marange byari yatangiye neta ngo nge nanze kumugabo. Wagabura ibyo bataguhaye. Wajya guyiposha ariko. Mana shop je so mana nyirimo nyiribabaza uyu mugabo ni igisambo ni igimutindi nabaguhaye iposhi munsi ku wa mbere azira kuri kwa gatanu kandi akora amafaranga meruka guteka ku wa kangahera ariko yatuze amakaroni n'ibirayi icyumwe cyakirangiye ubwo sinje ariko se nshaka nge anyicishije kandi akirwa ari umusinzi akaba umusinzi kugira ngo turwane nge twavuye mu kabari tunameze neza rwose ako intandaro tugeze mu rugo turaryama ngenda sinzira bakomeza basaba ko ubwabo bakagombye gutandukana ngo kuko niba datandukana n'ubundi bazicana amaherezo urabona yanyu none njye amaherezo yanjye nawe sinshaka kubana nawe n'ubundi twabyaranye nakomeza urugendo rwe urumva uberuka yarankubise baramufunga yahamagaye murumuna wanjye yatanze inyuma ya murumuna wanjye ntabwo ngo nijye kumusabira imbabazi ngo uriya kamarade kuri pariki namukuye muri pariki urumva wajye kumumanura arambwira ati mbabara ntabwo bizongera ahubwo nyango tuzicaye rero basi nakomeza ugenda urwanya mu mizi rwanjye mu rugo rwanjye ni mu rugo rwe kuko urugo ubu ngubu wowe ngo urumwinjira ariko yaje anyinjira ni njye wishura urugo niba ari njye wishura urugo se uyu ngu naba ndi umwinjira kuko kwirukana noneho byo oya ngo nuko njye mbamuna mu burenganzira njye niba nagiye gushaka icyo kurya Namubwira mugore wanjye genda ushake inzu aho uyibona umamagare nge n'ishuri yaba yayibonye nkamubwira akira amafaranga wishuri inzu ngenda ataha
aravuga ko atagushaka kuri ubu ngubu akeneye ko kuri ubu ngubu nanje ndavuga ati n'imbere y'Imana n'imbere y'abantu ninongera gusubirana n'uyu mugore nuzambona no mu nzira azantera amabuye ubwo numwicanye ubwo nari gupfuye umunsi nago ngipfuye rero ni mugiye kugeza ubwo twatunganyaga inkuru turi kuri aka kagari ka Rwamara twashatse kuvugana n'inzego izo arizo zose zirebwa n'iki kibazo ntibyadushobokera gusa bamwe mu baturage bagaragaje yuko bakagombye gutandukanywa burundu ngo kuko ntihatagira igikorwa nabugabo nk'uko babyivugira bazicana kugeza kuri ubu ngubu Bienvenue na Rosa bakaba bari bamaranye imyaka 15 babana nk'umugabo n'umugore mu nzu gusa Rosa ngo akaba arusha Bienvenue imyaka 20 ari naho Rosa avugaga yuko atiteguye gukomeza kubana n'uyu mwana arusha imyaka 20 y'amavuko ngo dore ko ari cyo gituma musuzugura Remi Ngabo nziza BTN TV mu karere ka Nyarugenge dutegereje abayobozi badukuye mu rugo kumva umwanzuro mfite mituweli yanjye ngendagenda nivuze nawagende yivuze ku gitike ari kindi ariko reka tubanze twumve ibyo abayobozi batubwira umwanzuro wabo niba ari kujya kwa muganga tujye kwa muganga niba kutwirukana mu mudugudu tugenda dukomeye kuko turababangamiye nanjye ubwanjye w'umuntu w'umugabo Tuguhaye ikaze rero hose mu mpande zisi zigiye zitandukanye aya ni amakuru y'imikino agezweho kuri BTN TV amakuru acu y'imikino agezweho kuri BTN TV maragezweho ku bufatanye hamwe na Gorilla Games aho tubafitiye gahunda nyinshi zigiye zitandukanye harimo gahunda ya Bet Builder aho ushobora gufata amafaranga 200 ukayashyira kuri konti yawe kuzamura maze ukabetinga ku ipari yawe ugashyiraho amahitamo menshi ku mukino ushobora kuvuga amakuru nari buze kuva mu mukino ukavuga mu gice cya mbere uko biri buze kugenda ndetse ukanavuga mu gice cya kabiri uko biri buze kugenda hanyuma wanashaka ukanavuga mu mukino wose ukanavuga n'amakarita ari buze kuva muri uwo mukino byose bishobora kujya ku ipari imwe kandi mu mukino umwe gusa tugufitiye kandi na weekend jackpot aho ushobora gushyira amafaranga 500 ubundi ukaza kurya miliyoni 10 uburyo ubikora ni ukujya kuri www.playgorillagames.com maze ukajya handitse GG jackpot ukahasanga imikino 10 tuba twaguhitiyemo hanyuma ugakora prediction z'uko iyo mikino izagenda maze byahura n'uko imikino izarangira bakaguha miliyoni 10 zawe bafitiye kandi na gahunda yasangiza hamwe na gahunda cyashya yaje ikaba yitwa nyemeza mu mpera z'icyumweru dusoje mu ishyirahamwe ry'umukino wa volleyball mu Rwanda basoje ishyirahamwe ryo kwibuka ku nshuro ya 29 jenoside yakorewe abatutsi mwaka w'igihumbi kimwe 1994 irushanwa mpuzamahanga ryarimo amakipe y'ibihugu yavuye mu bihugu by'abaturanyi birimo Burundi Kenya ndetse na Uganda mu cyiciro cy'abagabo ikipe ya Gisagara Volleyball Club yatwaye igikombe itsinze ikipe ya Lake Volleyball Club 3-0 ku busa ku mukino wa nyuma mu cyiciro cy'abagore ikipe ya Police Women Volleyball Club yatwaye igikombe itsinze ikipe ya Rwanda Revenue Authority Women Volleyball Club itsinze 3-0 ku busa yahawe igihembo kingana na miliyoni y'amafaranga y'u Rwanda mu gihe Lake Volleyball Club yabaye iya kabiri yahawe amafaranga 170,000 ikipe ya Peri Volleyball Club yabaye ya gatatu yahawe amafaranga 500,000 Ubagore nako nuko byaje kugenda ikipe ya mbere ya Police Women Volleyball Club yahawe miliyoni y'amafaranga y'u Rwanda mu gihe Rwanda Revenue Authority yahawe 170,000 cyo kimwe n'ikipe ya Peri Women Volleyball Club yaje kugwa amafaranga 500,000 Ikipe ya Groma yatwaye igikombe cya shampiyona ya Kenya y'uyu mwaka w'imikino nyuma yo gukora ibyose abaga itsinda ikipe ya City Stars ibitego 4 kuri kimwe ku mukino wa nyuma wari umukino wa nyuma wa shampiyona wakinwaga kuri iki cyumweru aho ikipe ya Groma yahise irushinga atari mu ikipe ya Tusk ikipe ya Groma yakina mu Munyarwanda akaba na myugariro w'ikipe Bayisenge Meri yatwaraga igikombe cyayo cya 20 igikombe yaherukaga gutwara yagitwaye mu mwaka w'imikino 2019-2020 ikipe ya Groma ya kandi yo mu gihugu cya Kenya yahise ibonetse cyo guhagararira igihugu cya Kenya mu mikino ya Toto Energy Cup Champions League Iker Gundogan imyaka 32 ukomoka mu Budage nyuma yuko asoje amasezerano mu ikipe ya Manchester City yahise yerekeza mu ikipe ya FC Barcelona akaba yasinye amasezerano azamugeza mu mwaka 2026 Iker Gundogan yifuzwaga n'amakipe menshi agiye atandukanye arimo ikipe ya Arsenal ndetse n'amakipe ari mu gihugu cya Saudi Arabia Iker Gundogan avuze ku itariki 24 ukwakira mu mwaka w'igihumbi kimwe 1990 yaciye mu makipe agiye atandukanye uko mu mwaka w'igihumbi kimwe 1998 kugeza mu mwaka w'igihumbi kimwe 1999 akiri muto yaciye mu ikipe ya Schalke 04 mwaka w'igihumbi 2005-2008 yaje kwerekeza mu ikipe ya Bochum maze ikipe ya Bochum y'abakiri bato arigaragaza bityo bituma yerekeza muri Bochum ya kabiri
mwaka 2014 2016 ikipe ya Borussia Dortmund yaje kubenguka Iker Gundogan maze mu mikino 105 yakiniye atsindamo ibitego 10. Mwaka 2016 imwerekeje mu ikipe ya Manchester City aho yubakiyemo ibigwi byinshi bigiye bitandukanye kuko yanashije ikipe ya Manchester City igikombe cya UEFA Champions League batari bafite. Mu mikino 188 yatsinzemo ibitego 44. Kapiteni w'umunyakroatia Luka Modric yavutse ku itariki 9 mu kwezi kwa 9 mwaka 1985 ku myaka 37 ye. Ikipe ya Real Madrid yahisemo kumwongera amasezerano y'umwaka umwe. Ni nyuma y'uko umwaka washize nabwo yari bamwongeye amasezerano y'umwaka umwe. Luka Modric ntabwo yaciwe mu makipe menshi atandukanye akomeye kuko yaciwe mu ikipe ya Tottenham amaramo imyaka 4 maze mu mikino 2017 atsindamo ibitego 13. Mwaka 2012 nibwo yerekeje mu ikipe ya Real Madrid kugeza amaze gukina imikino 327 amaze gutsinda ibitego 26. Ndagushimiye wafashe umwanya wawe ukaba natwe hari amakuru y'imikino yagezweho kuri BTN TV. Ngendi Kayitare Serge. Nshimiye mwese mukurikiye amakuru ya BTN TV. Nshimira cyane Yves ari kumfasha ku buhanga bw'ibyuma naho njyewe de Marie Borneo mukomeze kunogerwa n'ibiganiro byose BTN TV iba yabateguriye.